gasanga umuntu arabwiriza abantu ariko muri we atibwiriza muri we atisuzuma muri we adafite umutima uca bugufi muri we atafite kwinegura cyangwa se kwinenga niba uri kubwira abantu imana nyuma yo kubabwira imana nawe isuzume wisubiremo wikontorere urebe niba imana wabwiye abantu nawe iri muri wowe hanyuma numara kumenya yuko imana iri muri wowe cyangwa se ukamenya yuko imana itari muri wowe ca bugufi ubwira imana ngo mana mbabarira kuko ni kuvuga ibintu bitari muri njye kubera yuko ibyo mvuga bidasa nanjye nanjye nkeneye gusa nawe nkeneye kuvuga ijambo ryawe rituye muri njye nkeneye mbese kukuvuga atari kuruhira ubusa kubera yuko uravuga imana itakurimo uzambutsa benshi ariko uzasigara uzambutsa benshi babona ubugingo ariko uzarimbuka nagira ngo nkubwire ngo rekeraho ngaho kwiruhiriza ubusa usa abantu b'imana uyobye abantu b'imana ariko nubwo wabayobye uw'imana ifiteho umugambi ntakabuza izamutabara sile boneta ya binifo izamutabara kubera yuko uw'imana yashyizeho ikimenyetso kubera ko umwana w'ubugingo azabubona umwana w'ubugingo ararinzwe umwana w'ubugingo naho zamera ute naho wamuyobye agutse ikavuga ngo ihana ukanga imana ikavuga ngo kizwa nyamara ukanga gukizwa imana ikavuga ngo hunga udapfukanga guhunga imana ikavuga ngo va mu mwijima ujya mu mucyo ukanga kumvira ijwi ry'imana uri inyanga guhanwa urapfuye wowe urarimbutse imana igiye kukuruka kubera ko wabaye inyanga guhanwa kubera ko wanze kumvira imana kubera ko wanze kudesinima wanze kurekura ibyaha byawe wara mu mwijima tutakubona ubikora mwene se atakubona ubikora inshuti yawe itakureba urasohoka ku gisanyu ukarya ubuzima ariko ibyo byose urabikora ukibwira ko imana wayicekinze ukibwira ko imana wayihinduye mbesinjije ariko iyi mana ibyo byose irabireba nubwo ubikora ukavuga ati ukabikora ukajya kuririmba ukabikora ukajya guhanura ukabona biracyemera ukumva yuko imana wayifatishije ariko ntabwo ibyo ngibyo ntabwo imana ibiyobe kubikora ni uko imana ikurindirije umunsi w'amakuba n'ibyago ku munsi wawe imana hari isaha ya iminsi y'umujura n'imirongo ine irabaze hari igihe rero uzisi mw'imana izagushyira ku kabarore umunsi mw'imana izakwanika ibyo byose urabikora kuko imana ivuga nayo ngo nzakugirira neza ukibwira yuko imana koko izabikora ariko imana irimo iragushyeshyenga nshuti yanjye irimo iragushyeshyenga kuko hari igihe inkoni y'imana izakumanukira abantu bajya bavanga imana nikoze isoni iyo wanze kumvira imana irazigukoza pe imana irazigukoza zikagukora abantu bakavuga ngo mwana nutanabara uzakorwa n'isoni imana ntabwo ijya iseba ahubwo wowe uzaseba kubera ko wanze kumvira imana cyangwa se isi ni bimwe mwabagoretse ijambo ry'imana mwe mwabahanuzi b'ibinyoma mwe mwabavuga butumwa b'ibinyoma mwe mwabantu mwe mwashyize inda zanyu imbere mwibwire yuko ibingibi imana niza kubashishimura hari ikintu kizabakiza nta kintu kizabakiza kuko imana ije gushishimura abigomba gushishimuriza abashishimura abigomba guhembiza abahembe bitewe n'uburyo wagenze bitewe n'uburyo wakoze uzahemberwa ibyo wakoze umukozi arakora agahembwa niba ushaka kuba mu bwami bwo mu ijuru niba ushaka kugira ngo wakire izina ryawe rijye mu gitabo cy'ubugingo cyangwa se imbabazi z'imana zikuzeho ugomba gukiranuka ukarenga urwego rw'abanditsi cyangwa se abafarisayo aba bafarisayo yesu yavugaga ni babandi bagoreka ijambo ry'imana bagafata imitwaro badashoboye kwikorera bakayigukorera nibafata iyo mitwaro bari kugukorera bakagerekaho n'ibyaha byabo batarekura bakabigushyiraho urumva uzagezahe ariko aba bafarisayo nimuze yesu arakwinginga ngo vayo yesu arakubwira ngo ngwino va mu buyobe yesu arakwinginga abantu hari n'abakora ibyaha nkana bo ngabo bazi ibyo bakora bazi uburyo barasobanukiwe ijambo ry'imana bazi ko gukora icyaha ari bibi ariko abo ngabo bakabyirenza banze guhanwa abo ngabo rero niyo mpamvu yesu aje kubonana nabo kuko buriya imana iyo iramba ibintu imana iyo ihaze ibintu irabiruka ubwire ngo wabeshye abantu ariko imana ntabwo ibeshwa barakubeshye wowe uzakine n'umuntu ariko ntuzakine n'imana uzakine na bene nyoko uzakine n'imiryango uzakine nabo ushaka ariko iyi mana sitopu yagukumbanya yakuvunagura yagusumira yakuzina ku muzimba amaboko y'uwiteka yakuvunagura hanyuma izo zose wiratanaga bikaba ubusa
nandi kukubwira ngo garukiraho ngaho gana nimuze Yesu arakwinginga ngo vayo Yesu arakubwira ngo ngwino va mu buyobe Yesu arakwinginga abantu ba hari nabakora izahangana bo ngabo bazi byo bakora bazi ubujyo barasobanukiwe ijambo ry'Imana bazi ko gukora icyaha ari bibi ariko abo ngabo bakabyirenza banze guhanwa abo ngabo rero niyo mpamvu Yesu aje kubonana nabo kuko buriya Imana yiramba ibintu Imana yihaza ibintu irabiruka ureye kuvuga ngo ndakaze ndakomeye ukaze ni Yesu wowe nacyo ukazemo wowe nacyo ukomeyemo kuko iyo upfuye ni imisinga ukabuzozinyo iyo upfuye ahawe hari bagirana ibitekerezo birarangira iyo mishinga igahagarara ariko Kristo Yesu akeneye yuko nibura watunga Yesu nutunga Yesu ibindi byose ukabitunga uza abari guzavangura komeye ariko ukomeye imitsi udafite Imana muri wowe Imana bakobanga Imana yari ntabaye ariko ataruka Imana yabatabaye ubwo bariciriza panya bagaca mu cyaha hafi bagasesera bakaba bajura hari abantu babaye abajura mu by'uyu murimo baraseseye abo ngabo nago baciye mu irembo rifunganye kuko bazi ko irembo rifunganye ribanza kugucura ribanza kukunagura ubanza guca mu buzima busharira ariko nyuma y'ibyo ukabona ineza y'Imana nyuma y'ibyo ubona ubutabazi nyuma y'ibyo Imana irakoma niba ushaka ko twinjira na mugambi bwo mu ijuru niba ushaka yuko Kristo akushimira akakwandika mu gitabo cy'ubugingo niba ushaka kwakira agakiza ngwino uzane ibyaha byawe ubwire yasati Yesu narekuye nekuye ibyaha nawe nzanira umucyo muri njye nekuye ibyaha nzanira imbabazi muri njye hanyuma umucyo wamurikire hanyuma ume mwuka wera afashe muri urugendo kuko ufite uwo mwana ufite mwuka wera niwe ufite ubugingo mwuka wera iyo wacumara kubwira ngo hawa atandukiye hano ariko iyo uri igicenya cyo kurimbuka kunze ijambo ry'Imana kandi bakunze umusaraba TV reka tubasuze kandi tubifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha ituruka ku Uwiteka Imana mwese mukunda kandi mukurikira ibiganiro byose bica ku musaraba TV kandi turabashimiye ahubwo gukurikira ijambo ry'Imana no gukunda ijambo ry'Imana ndetse tubabwira yuko na comment mugera mwandika turazibona kandi ziratwubaka kandi mubona yuko inama zanyu zose ziba zikenewe aho muherere hose mu cyo bitandukanye ndabasoje kandi mbifurije umugisha w'Imana mbifurije guhirwa n'imirimo y'amaboko yanyu Uwiteka Imana barebe neza kandi ukuboko kwiza kw'Imana kubane namwe mwese mu byo mukora byose Imana ibihire mu byo mwekeje amaboko byose Imana ibihire kamvuge ngo umugisha w'Imana n'uwasesekara mwese n'abanyu mwese ndi kumwe n'umukobwa w'Imana Imana yo gukoresha imirimo y'ubutware muri ino minsi gusa ndabona tuje cyane ariko nshimye Imana yuko ngiye kumucira inzira akabonetse mu gihe kinini yaramaze ataboneka bitewe n'uburwayi bitewe n'umubiri ariko nshimye Imana ko yamukijije ikaba imugaruye hano agishima Imana reka musuhuze kandi muhikaze ndagusuhuje mu izina rya Yesu Alphonsine Ego nepo nanjye ndakurikirije mu izina rya Yesu. Uraho neza. Ndaho ndashima Imana. Kuko buriya kuba nkira amahoro ndi muzima nta kintu ushinze Imana ariko ikiruta byose ubwo umwami Yesu ahunda nda amahoro. Nubwo umuntu avuga ngo warakize ntago uracya none mu Ntago ndakira neza uko gripe zi ntabwo ziratira ariko ibindi byo narakize ibindi byo yakize akabaga ntabwo karaza ntabwo ndafatisha imbaraga nyabuna twondo ariko umubiri ngo umubiri urushaho kunanirwa ariko umwuka aracyari muzima cyase ubugingo buracyari buzima nubwo umuntu w'inyuma arushaho kunanirwa ariko umuntu w'imbere arushaho gukomera Imana ishimwe amen urumva ugikomeje inzira zibyo nisigane cyane rwose muri nzira yavuze ngo ndakomeze mu rugendo rwanjye ibyina mwese ndabihinyuye sigaye nifuza ibyo mu ijuru Hallelujah. Twenagize ubwangura ducitse.
ntabwo byabaho ntabwo byabaho umurimo uracyari mugari Imana iracyafite byinshi byo kunkoresha Dawidi yaranditse aravuga ngo sinzapfa nzarama kugira ngo ntekereze abantu imirimo Uwiteka yakoze rero hari ibintu byinshi ngomba gukora cyangwa hari ibintu byinshi ngomba kuvuga Uwiteka yakoze yego turacyariho kandi tuzahora tubaho Reka tubishimire Imana ko igikomereje amaboko kandi nubwo bimeze bityo Imana nzi ko n'ibi byose arabigukiza tugiye kukurwaza mu ndwaze nyine mu ndwaze ariko n'abandwaza babura Yesu agomba kumenya igihe maze kuko yageze kuri wa murwayi wari uri ku kidendezi yarahamaze imyaka 38 arwaye uyu murwayi mu by'ukuri nta murwaza yari afite noneho abantu ngo bari bahari benshi barwaye indwara zitandukanye ariko muri abo bantu benshi bo bari bafite ababarwaza ngo bamwe bari bafite ababanaga mu kidendezi ubwo marayika yamanukaga amazi yihindurisha ngo umuntu wabanzaga kujyamo niwe wakiraga ariko uwo murwayi yajya kujyamo ngo abandi bagahita bamutangamo kuko bari bafite abantu babasurikiramo noneho ngarangije agira kwizera aravuga ati nubwo bimeze gutya nubwo ninze ku kidendezi nta murwaza afite aravuga ati ariko ndaguma ku kidendezi ntabwo ndi buve ku kidendezi araguma araharembera kubera ko yari yizeye ko nubwo nta wamujugunyamo ariko yarazi ko Kristo Yesu izo zose yabibonye ngarangije Yesu arahagera Haleluya. Buriya Yesu ndamukunda. Yesu arareba ntago yerekwa. Ngo arahagera ngarangize ngegeze kuri uwo murwayi ngaramubaza ngo mbese ushaka gukira. Ngo umurwayi arangije aravuga ngo ngewe ntawo kunshugunya mu kidendezi ifite. Arangije Yesu aramubwira ngo ikorere uburi bwawe wigendere. Ariko Yesu akimuhingukaho yahise amenya igihe amaze amaranye ubwo burwayi imyaka 38 yari ishize ariko twebweho iyo turwaye n'icyumweru ibintu biracika tugaca iteka ariko ntago ariko bigomba kumera tuzi neza ko Yesu twizeye afite imbaraga Hallelujah. Amen twizeye Yesu ufite imbaraga kandi agomba no gukora ibiruta cyane ibyo dutekereza cyabyo dusaba yego nawe nziko mu byo agiye gukora nawe birimo amen ariko ngo abantu bafite ikibazo abantu bambaje bambwiye ngo bafite ikibazo kuri wowe yego kwizo gira ubwoba se iyo umuntu ambwiye ngo afite ikibazo aha nanjye nditeguye gusubiza hari abantu bambwiye ngo bakunda guhamagara nimero zibisanzwe ngo birabagora iyo bahamagara umuntu ngo bahamagara kuri whatsapp nta whatsapp ugira Okay, na WhatsApp ngira. Kuko ngo nimero utanga barashaka kuri WhatsApp bakayibura. Nawe nzayimubaza nimba na WhatsApp agira ture muri uburyo bundi bujya mwajya mubona mu mubona nyine. Na WhatsApp ugira? Na WhatsApp ngira. Oh. Mane gwe telefone ya WhatsApp. Ndayakire mu izina rya Yesu. Oya yakiriye. Yego. Akira telefone mu izina rya Yesu. Kayo mbikwate. Amen. Bari nyuma yanyu itabikwate bose. Yego. Aho ati tayi kwatuyeho turakoze amina kayuke nikagenda neza ariko humura tupfite imana ikomeye kandi dufite imana ishobora byose irakuba iragwa telefone mu izina rya Yesu nokuri nabyizeye nayo cyati nubwo ngubwo basubijwe abantu bamwe ngo mbikubaze telefone batajya babona ko bakuvugisha bitewe naho baherereye ariko babyumishe ko nta telefone ufite ya WhatsApp kampuga gukika yambuze gukye umuntu uko bimeze nizere ko bimeze neza ko nta kintu kibazo gihari nyine umva meze neza Yesu yandwaje neza yego ndo ndo gusaka nta kibazo nuko urabona ntamwenyu ufite intege nke mu mubiri ariko buriya abanyarwanda baca umuganinga kari ku mutima gasesekara ku munwa ubwo rero kuba imubiri ari muzima n'inyuma bigomba kugaragara ubugingo bumeze neza nta kibazo ubugingo bumeze neza ubugingo araho kuko buriya bugingo apfuye yewe nakumva ibyanjye birangiye ariko ubugingo bwanjye buracyari buzima ni nacyo cyanejeje yo aravuga ngo ubugingo bwanjye buracyari buzima ngo kugeza ubwo nzapfa sinzigera nikuraho kubinyangamugayo imbere y'Imana amen yego kugeza ubwo uzapfa nawe ntago uzikuraho kuba inyangamugayo reka nta gahunda afite yo kumuvaho Alfonsina dufite ikibazo muri ino minsi abakozi b'Imana benshi batandukanye abitiriwe izina ry'Imana kuba inyangamugayo guharanira ubunyangamugayo byabananiye. Rekunyumva iyo ndi kuvuga
kuba inyangamugayo guharanira ubunyangamugayo byabananiye kugeza ubwo bari gutukisha izina ry'Imana umuntu ari kubona umukozi w'Imana ngo apfo ngo ni nk'abandi bose ibi bintu ubona byo guterwa n'iki uyu mwuka uba arimo gutuma mutukisha izina ry'Imana kugeza ubwo abo twita pagani bari kubarusha ubunyangamugayo biraterwa n'iki murakora iki kugira ngo mwongere musubirane musubirane icyohero cy'Imana muri mwebwe yego murakoze aho ngaho kuvuga ngo abakozi Imana muri iminsi bari gutukisha izina ry'Imana iyo tuvuze ngo abakozi Imana ntuvuge ngo ni bose harimo reka ngo subize ntabwo ari bose ni kwa kundi umukobwa aba umwe agatukisha bose cyangwa se umuntu agakora ikibi agasiba amayira ya bose ariko najya nkubwiye ngo haracyari abantu ntabwo abantu bose ariko batukisha izina ry'Imana ahubwo impamvu iki gisabo cyangwa se uyu mwuka ugenda ku bandi ni uko hari abantu bagenda basiba amayira kandi noneho umuntu w'Imana yahagera bakamurebera mu ndorogoma ya wawundi bakamurebera muri iyo sura ariko icyo tuzi neza yuko niba ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kikuriho niba umwuka w'Imana ari muri wowe niwe uzaguhamiriza uwuriwe ntabwo wowe ntabwo uzahorwa ibya bagenzi bawe nta nubwo Imana izatuma yuko usuzugurwa nk'uko nk'abo ngabo kubera iki niba uhagurutse mu gihe cyawe ugakorana n'Imana mu bushake bwayo ugakora ibyo Imana ishaka icyo gihe Imana izaguhamiriza ntabwo uzajya kwihamiriza ngo urakijijwe cyangwa se uri umukristo ahubwo Imana iri muri wowe mwuka wera w'Imana uri muri wowe cyangwa se uburyo ugendana n'Imana uburyo ubanye n'Imana ibyo nibyo bizaguhamiriza abantu bishushanya barahari ariko n'abantu b'Imana barahari haracyari ibihumbi bitarafuta kamera bayari yego muri ibyo ngibyo kandi nawe urimo nanjye ndimo yego niki wabwira abantu bari bameze gucyo bari kugenda bangiza izina ry'Imana batukisha izina ry'Imana urabaho wewe utumwe muri kano kanya kandi ko bakomeje kandi babivuga bakora n'umurimo w'Imana gusa ikintu nababwira bo nuko bagaruka bakava mu byo barimo bakava mu buyobe hanyuma bakagarukira Imana rero aba bantu barushijeho kwanduza gusebya umurimo w'Imana cyangwa se gusebya abantu b'Imana ariko icyo tuzi neza nuko Uwiteka azabe aba bantu inama nabagira nuko baca bugufi bakihana hari abantu benshi dufite abantu bagiye bakorera Imana neza bahaguruka muhamagaro mwiza bahaguruka muhamagaro wo gukorera Imana bahaguruka buzura mwuka wera w'Imana bahaguruka bafite ikintu cyitwa ijambo ariko bamaze kugera aho bagera cyangwa se bamaze kwaguka cyangwa kuzamuka batangira kwiyandurisha ibyo kurya by'ubwami hahanda bari bafite mwuka wera w'Imana babandi bari bafite umwana muzima abo ngabo bamaze kumurya cyangwa se bamaze kumuniga amaze gupfa barangije bahita bagera ute bajya kwishakira izindi Imana bajya gucisha izindi imbaraga abo ngabo nibo baje bagira ute bagenda basebya umurimo w'Imana cyangwa se basebya abakozi b'Imana hahanda usanga igitutu kikuriho n'ukuri inyuma uri kugabura iby'Imana bisoba byiza Imana ishaka ugasanga wamusibiye amayira ariko n'ubundi nta kizabuza abayuda gutabarwa n'ubundi cy'Imana igambire gukora izagikora uw'Imana igambire gukiza izamukiza ntabwo Imana ititaye ku batubangirije cyangwa se ititaye ku bantu bari kuza bakavanga cyangwa ititaye ku bantu bari kuza bakarwanya abantu b'Imana bari mu mwuka w'Imana Imana izakora icyo yagambire gukora icyatumye Imana ihaguruka ni ukurokora ubugingo bw'abantu icyatumye Imana ihaguruka ni ukugira ngo izure abantu bapfuye ni ukugira ngo ikure intumbi mu bizima ni ukugira ngo Imana ikure abantu mu busaha ibayobora inzira yo gukiranuka abo ngabo bazabona ishyano nibatumva ngo bagarukire Imana bihane abo bazabona ishyano nibadakiranuka nibatagaruka ngo bace bugufi babwire Imana ngo Mana twakoze ibihabanye n'ubushake bwawe twatangiye ari neza tugeze hagati dutambika ibirenge turagarutse noneho tubabarire umuntu nk'uyu nguyu utashaka guca bugufi cyangwa se umuntu udashaka gukosora uburyo imyitwarire ye uyu nguyu ibihembe byo birateguye Imana izamuhemba ibikwiranye n'ibyo yakoze niba ari uguki yarakiraniwe ubwo azahembwa ibikwiranye n'ibyo yakoze ariko nta mugisha cyangwa se nta munezero w'umunyabyaha ibihembo by'umuntu nk'uyu nguyu wamaze gutana akagoreka ijambo ry'Imana uyu nguyu ni urupfu no kurimbuka ariko umuntu uhamya Imana by'ukuri umuntu utanga ijambo ry'Imana ryomora abantu cyangwa se ribahembura rihembura imitima ya benshi rikabakura mu byaha rikabakura mu isayo rikagira aho biri bashyitsa uyu nguyu
azagororerwa ubugingo. Ni ukuvuga ngo abantu babe kugoreka ijambo ry'Imana, abantu bagabura iby'Imana yabatumye, abantu bavuga Imana uko yabatumye, bere kwishakira indamu, bere guhimba ibinyoma ngo baze babwire abantu ngo turakora ibitangaza. Ibyo bitangaza bibaho pe, ariko icyo Imana igambire ni imitima yacu. Icyo Imana igambire ni ugukiza ubugingo, ibindi byose Imana izabikora, kuko n'imari ibitangaza na Satani arabitanga arabikora. Ariko ibyo ntibirama, ibyo n'iby'igihe gitoya, ibyo ngibyo birashira. Satani atangira neza, abantu bajya birukira mu nzira ya gihonomo cyangwa se mu nzira ngari cyane, birukanye ibitangaza, birukanye ibisubizo za Satani. Ariko ibyo ngibyo urabinezererwamo, ariko iherezo ryabyo ni bibi. Icyo nkundira Yesu arakubabaza, ariko nyuma amaherezo akaba meza. Iyo iyi Imana uyinezeje nayo irakunezeza, iyi Imana iyishimishije irakugororera, bitewe n'uko wagenze mu bushake bw'Imana, bitewe n'uko ukorera Imana z'ukuri. Imana yakureba ikabona nta mugayo iri kukugaya. Ariko nagira ngo ngire inama aba bantu bamaze kugira ute gutukisha izina ry'Imana, nabagira inama yo kugaruka, nabagira Imana inama yo guca bugufi, nabagira inama yo kwihana bakongera bakakira agakiza bundi bushya, kuko bamaze kwandura, bamaze kumera imvi z'urutarutaru, bamaze gutandukanya n'ubwiza bw'Imana, bamaze kuva mu bushake bw'Imana, bavuye mu muhamagaro, barangije bayoboka inzira ngari cyane ariyo Satani ayobererejemo benshi. Abantu rero baratangira urugendo neza. Ikintu cy'ishabantu iyo bageze hahandi batangiye kwamamara, bagendera mu kigare cy'icyubahiro, ubwibone bukabatera, bwamara kubatera bakabagira ibigirwamana, bamara kubagira ibigirwamana, aho ngaho niho usanga umwuka w'Imana yakuvuyeho, ujya kwishakira izindi mbaraga kugira ngo ugume muri cya cyubahiro cy'uko uri umukozi w'Imana, ugagira kugira ngo ugume muri cya cyubahiro cy'uko uri umuhanuzi. Izo ngizo nizo biyobeje benshi, abantu bagakomeza kugukurikira bazi ko umwuka w'Imana kiri muri wowe. Ariko umwana yaraheze kera uhetse ingobyi, usigariye kucyuka, usigaye uri igiporoporo, usigaye uri intumbi. Imana ikubara nk'intumbi, ariko ikibisanyo cy'Imana yarakigutwaye. Uri ku myuka wagiye kwicishiriza hirya no hino, waragiye gucisha mu bapfumu kugira ngo ukomeze ubuyobozi bw'ubwami bw'abantu b'Imana, kugira ngo ukomeze ugwise umubare w'abarimbuka. Ariko icyo nzi neza, Uwiteka azabe, niba ari uw'ubugingo Imana izamukiza, niba ari uwo kurimbuka azarimbuka. Icyo nzi ni uko Imana itazabura abo kuyikorera. Iyi Imana ntabwo izabura abo kuyiramya. Umurinzi yaravuze ngo abagezeyo baragwiriye ngo baranezerwe umwana w'intama, ngo abandi bari mu nzira muze mwisigara. Bivuga ngo twe turi mu nyongera, bivuga ngo turi mu nyongezo, ariko biragusaba gusiganwa nanjye nkasiganwa, biragusaba kugira ngo uharanire kutunganya imbere yawe, biragusaba kugira ngo uharanire ubugingo bwawe, kuko njyewe ntabwo nzaharanira ubwawe. Buri muntu wese ni ukwimaramariza muri uyu murimo, buri muntu wese ni ukwimaramariza mu nzira ijya mu ijuru. Niyo mpamvu rero ukwiye gutunganya inzira zawe, nanjye nkatunganya izanjye, kuko tubona abantu benshi bamaze kuyoba. Imana itugire neza. Imana iguha umugisha ku bisobanuro byiza uduhaye, kandi no ku mpuguro utanze. Imana igukomereze amaboko. Reka twinjire mu gice cya kabiri kiba kigizwe n'ubutumwa Imana yaguhaye, cyangwa se ijambo Imana yashyize ku mutima wawe. Turagusaba nk'ibisanzwe usenga Imana, ubundi dukomeze. Bana Data wa twese mwiza, uri Imana igira neza, uri Imana yo kubahwa, urera, urakiranuka, ushoboye byose, nyaguhora ku ngoma Imana. Data wa twese, tubanje kugushimira uyu mwuka duhumeka, turagushimiye ko tukiri amahoro. Mwami utaba mu ruhande rwacu, ubwabisha baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima. Ariko ushimwe Uwiteka kutemeye ko tuba umuhigo w'abanzi, ushimwe kuba dukuye mu kigoye cy'umugoyi. Ariko kubw'umwanzi yashaka kuduhitana, ubw'umwanzi yashaka kuducocomera, ariko turagushimiye ko watubambiye amahema, ukaturamburira ukuboko kwawe kwiza. Niyo mpamvu tukunezerewe ko uyu munsi washimye ko twongera kuvuga ijambo ryawe, ko twongera kumva icyo dushakaho, ko twongera guteranira imbere yawe kumva Mwami Imana impuguro zawe. Niyo mpamvu ngushimiye, komeza ubane natwe rero. Mwuka wera w'Imana akomeze kugendagenda mu mitima yacu, kandi Mwuka wera hari bugere aratangira atunganye iyi mitima. Mu izina rya Yesu dusenge, abakurikiranye ijambo ryawe kuri kamera, Mwami ndakwinginze, Data nyiringabo, nyiringabo Imana, iri jambo tugiye kumva rigere mu mitima ya benshi, rihindure benshi, hanyuma bitabe ubwami bwawe.
bitabe agakiza kawe kabomemo mu izina rya Yesu Kristo ugire mwami minyagunyagura muri isaha kandi ubahe kurekura ibizira zabo hanyuma data wa twese batere intambwe bajya mu mucyo wawe urakoze icyomeje ni satani n'imigambi yose magaritse imbaraga zose zagurukira kuturwanya magaritse imyuka mibi yose abakonikoni n'abapfumu mu izina rya Yesu Kristo dusabye uburinzi bwawe mwami reka butugote nyiri ingabo tuzi neza kurwanukanesha mwami nta bwoba dufite tugufite nitwifuza undi murengezi urakoze ngaho bana natwe turatuje nutuze ukomeze kugana n'imitima yacu mu izina rya Yesu tubyambaje twizeye amen murakoze imana ishimwe ndanezerewe cyane ejejwe n'imana mu mutima kongera kubana namwe atuganira ijambo ry'imana ibi bintu ni iby'igiciro cyishi kandi gikomeye ubu ni ubuntu bukomeye cyane kuko iri jambo ribwirwa wowe uriho iri jambo ribwirwa wowe imana ikeneye kuko buriya ntago ijambo rimanukira ubusa cyangwa se ntago ijambo rivugwa ku busa ahubwo riba rishaka kurokora abantu bakeneye kurokoka rero ijambo turi buganire rikurokore ndifuza yuko ryagira ahantu rigukura rikagutandukanya n'ibyaha hanyuma ukitaba Yesu udapfuye Imana rero tugire neza cyane ndabashimiye kubwo gukurikirana ijambo ry'Imana no kumva ijambo ry'Imana mukarishyira mu bikorwa kwihana ni kimwe no gukizwa ni ikindi icyo tukeneye ni uko abantu bakihana bakarekura ibyaha apana ibintu byo kwihana kubigira indirimbo mu kanwa kawe kuko buriya iyo wihana ibyaha ugasubiramo umeze nk'inguru bisubiye mu birutsi nago rero ibyo ngibyo ari by'Imana ishaka Imana ishaka ko dukizwa tukamaramaza tugafata umwanzuro naje kukubwira ngo uyu munsi rero ube maso urinde ubugingo bwa cyangwa subere maso ubugingo bwawe hanyuma Kristo yongera ature muri wowe Kristo yongera akorere muri wowe agendere muri wowe mwuka w'Uwiteka akuyobore Imana itugire neza cyane kadusoma ijambo riri muri Zaburi Zaburi igice ibice 50 urahera ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 23 kadusome mu izina rya Yesu ravuga ngo ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe ubwo uri inyangaguhanwa ukirenza amagambo yanjye uko ubonye umujura wishimira kubana nawe kandi ufatana n'abasambanyi ushyira ibibi mu kanwa kawe ururimi rwawe rugore rukarema uburiganya wicara uvuga nabi mwene so ubeshyera mwene nyoko ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko manye nawe rwose ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana nuko mwabibagirwa imana mwe mutekereza ibi kugira ngo ne kubashishimura hakabura ubakiza untambira ishimwe wese aba anyubahiriza kandi utunganya ingeso ze nzamwereka agakiza k'Imana mwakire neza ijambo ry'Imana Imana yacu ishimwe ijambo yatubwiye ngo ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti wihuriza iki kushyira isezerano ryanjye mu kanwa kanjye wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye Imana itugire neza cyane ijambo yatubwiye ngo ariko umunyabyaha Imana iramubaza iti wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe Imana itugire neza uyu munyabyaha Imana iri kumubaza Imana iri mbese kumukebura wowe uri kumvira ijambo cyangwa se twebwe duteze amatwi ijambo ry'Imana ijambo riratubwiye ngo umunyabyaha Imana iramubaza iti ngo wiruhiriza iki kuvuga amategeko yanjye cyangwa se kuvuga ijambo ryanjye mu kanwa kanjye
wowe munyabyaha iyo utinyuka ukavuga ijambo ry'Imana cyangwa se ugatinyuka ukavuga Imana nyamara Imana itakurimo ugatinyuka ugasebya Imana ugatinyuka ugasebya umurimo w'Imana ugatinyuka ugasiba amayira none ijambo rirakubaza ngo wiruhurize iti kuvukira amategeko y'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana mu kanwa kawe irabikubaza uyu munsi wa none niwe ubwirwa uyu munsi niwe uri kuburirwa uyu munsi niwe uri gukeburwa uriruhiriza iki ugasanga umuntu aravuga Imana ariko Imana itamurimo ugasanga umuntu arabwiriza abantu ariko muri we atibwiriza muri we atisuzuma muri we adafite umutima uca bugufi muri we atafite kwinegura cyangwa se kwinenga niba uri kubwira abantu Imana nyuma yo kubabwira Imana nawe isuzume wisubiremo wikontorere urebe niba Imana wabwiye abantu nawe muri wowe hanyuma numara kumenya yuko Imana iri muri wowe cyangwa se ukamenya yuko Imana itari muri wowe cya bugufi ubwira Imana ngo Mana mbabarira kuko ndi kuvuga ibintu bitari muri njye kubera yuko ibyo mvuga bidasa nanjye nanjye nkeneye gusa nawe nkeneye kuvuga ijambo ryawe rituye muri njye nkeneye mbese kukuvuga ntari kuruhira ubusa kubera yuko uravuga Imana itakurimo uzambusa benshi ariko uzasigara uzambusa benshi babona ubugingo ariko uzarimbuka nagira ngo nkubwire ngo rekeraho ngaho kwiruhiriza ubusa ushyira ijambo ry'Imana mu kanwa kawe rekeraho ngaho kwiruhiriza ubusa ubeshya abantu b'Imana uyobye abantu b'Imana ariko nubwo waba yobye uw'Imana ifiteho umugambi nakabuza izamutabara sile boneta ya binifo izamutabara kubera yuko uw'Imana yashyizeho ikimenyetso kubera ko umwana w'ubugingo azabubona umwana w'ubugingo ararinzwe umwana w'ubugingo naho zamera ute naho wamuyobye gute Imana izamukura mu buyobe Imana izamukura mu rujije arimo hanyuma imuyobora inzira nziza Imana imushakamo hanyuma wowe uri kwiruhiriza ubusa uvuga Imana itakurimo uri kubeshera Imana uri kwishushanya uri gukora ibyaha ukavuga Imana wowe uzabona ishyano uzavunagurwa n'amaboko y'Imana umunsi yagusumiye Imana izaguseneta rabinifo izagusukaho umujinya wayo kuko agahugi ugifite nuko Imana ikikurindirije wa munsi nuko Imana igira ngo ugarukiraho nuko Imana igira ngo uce bugufi nuko Imana igira ngo uhinduke aho wenda Imana yabigira ngo uragira umutima wisuzuma Imana yabigira ngo uragira umutima wo guca bugufi Imana yabigira ngo uragira umutima wo kwinegura ariko ibyo byose byarakunaniye wiruhiriza iki kuvuga ijambo ry'Imana cyangwa gushyira isezerano ry'Imana mu kanwa kawe uriruhiriza iki kwirwuhanura ariko ukazasigara uri icyapa uriruhiriza iki kwigubwiriza urabwiriza ariko nta netara widi binefo nta kintu bizakumarira vuga ijuru nawe uzi kuzarituramo bwira abantu Imana nawe uzi ko Imana iri muri wowe bwira abantu kudesini wa labini tango lesala widi kunta henesha idi bini nesini witi ta ene kontrazo mini shiny bwira abantu bave mu buzaha hanyuma nawe ugerageze ubifemo kubera yuko ushobora kubwira abantu ngo nibave mu buzaha ariko wowe ukabyigaraguramo wowe ukabigotomera ukabinywa nk'amazi ariko umurimbuzi araje umuneta sinima umurimbuzi naza azakurimbura ariko aba bandi wabwirije nyamara babona ijuru babona ubugingo ariko wowe usigare nyamara bazakwishima hejuru satani nawe akubuzira kumuzimba akubwire ngo si wowe wabwiraga abantu kwihana none rero nawe nakugabanye mu mugabane wabo nagabanye ngo irusane n'abandi kuko wabwiye abantu Imana itakurimo wabwiye abantu kwihana wowe utari kwihana ukabwira abantu Imana ukajya gusambana ukava ukababwira ukabwira abantu Imana ngo bareke ubugome ufite ukabwira Imana abantu ngo nibave mu ishyari nawe ryarakuzuye ukabwira abantu ngo nimureke ubwibone nawe bwarakuzuye ukabwira abantu ngo nimureke uburiganya nawe warariganije abantu utamenya n'umubare ariko izo zose Imana irabibona Imana yacu n'ahantu yahiswa Imana yacu irareba ntiyerekwa nagira ngo nkubwire ngo wabeshe abantu ariko Imana ntabwo ibeshwa barakubeshe wowe uzakina n'umuntu ariko ntuzakine n'Imana uzakine n'abene nyoko uzakine n'imiryango uzakine n'abo ushaka ariko iyi Imana stop yagukumbanya yakuvunagura yagusumira yakuzina kumuzimba amaboko y'uwite reka yakuvunagura hanyuma izo zose wiratanaga bikaba ubusa nandi kukubwira ngo garukiraho ngaho
garukiraho kwirwubwira abantu amagambo atakurimo, garukiraho kwirwubwiriza abantu ibitakurimo, garukiraho kubwira abantu ibitangaza, abantu ibyaha byarabise byarabahetanishije barabuze icyabahesha amahoro, kandi nyamara iyo umuntu wumvise ijambo ry'Imana rikamugonga cyangwa se rikamutsinda aca bugufi akakira imbabazi zima akakira amahoro muri we, akumva guwe neza kuko yumvise ijambo ry'Imana riramurondora arangize mwuka we aramusanga aramubwira ngo ca bugufi lazini talawi heta kitala lazo mini saso mini grere, iyo mwuka wera dusanze akatwemeza ibyizaha byacu, mwuka wera iyo umufite muri wowe ufite ubugingo, ariko iyo nta mwuka wera ukora icyaha ukavuga ati ntacyo bitwaye, ukora icyaha satani akakogeza akakubwira ati komerezaho, ukora icyaha satani akakubwira ngo uzihane ejo, ukora icyaha ukajya guhanura satani akakubwira ati ntacyo bitwaye n'ubundi uzihana uzaba wihana, ukuri uragenda ukiba ukariganya ibyo zose ukabihanura ukabiririmbiraho ibyo zose ukabibwiririzaho, ariko ibyo zose nubwo satani ari kukongera akubwira ko ntacyo bitwaye, nubwo mu mutima wawe harimo kwikomeza ariko nyamara satani ari kukuroha ari kukujyana mu nzira ya gihonomo ari kukujyana mu mwijima, haguruka usenge Imana uce bugufi ubwire Imana ikwigishe kubara iminsi yawe, ubwire Imana igusobanurire inzira urimo igusobanurire niba utarayobye cyangwa se niba uri mu nzira Imana ikigushima, Imana itugire neza cyane, Imana idushyigikire, va mu buyobe, bwira abantu Imana ikurimo, nubwira abantu kwihana nawe usubira inyuma wisuzume, nusanga hari ahantu umwambi wa satani wakurashe ubwira Imana ngo mbabarira, kubera yuko ntabwo ari byiza kugira ngo ugende ubwira abantu Imana hejuru y'ibyaha utanaciye bugufi, hejuru y'ibyaha uri gutukisha izina ry'Imana, urimo urageza satani urimo uraha intebe satani, ariko Imana izakubirindurana na satani izabajugunyana mu muriro uzacyane na satani arimo akwishima hejuru ari ukubwira ngo si wowe wanwikaga si wowe wabwirizaga si wowe wanuraga si wowe wavugaga ngo mwami mwami, harangize akwizine ku muzima arangize akwishime hejuru, ariko icyo gihe Imana izaba yageze ute yashyizeho iherezo ryawe, Imana iza ibihembo byawe uzabibona, ibihembo byawe uzabibona mama, ibihembo byawe uzabibona papa, ibihembo byawe wa musore wa mukobwa uzabibona, nta muntu n'umwe udafite ibihembo, umuntu wese umwami akorera azamuhemba, niba ukorera satani azaguhemba, niba ukorera Imana izaguhemba, ariko satani ahemba nabi, satani ahemba nabi, wiruhiriza iki kuvuga izina ry'Imana mu busa cyangwa mu binyoma, gushyira amategeko y'Imana mu kanwa kawe atakurimo, wiruhiriza iki kuyobya ubwoko bw'Imana, abantu bagiye bagoreka ijambo ry'Imana abantu bakabwira abantu bitangaza ariko ntibababwira ijambo ryo kwihana, kubera yuko abantu benshi bakora ibyo ngibyo babwira abandi bitangaza ntibabanze kubabwira ngo bave mu byaha bakize ubugingo, abo ngabo nabishakira indamu zo gutunga imibiri yabo y'inyuma, ariko umuntu w'imbere arimo arapfa ubugingo arimo arapfa, nimuhembure ubugingo mwe guhembura imibiri izabora, iyi mibiri n'inyo lala zene talawi, iyi mibiri n'inyo muri kugaburira, iyi mibiri n'inyo ntabwo iyindi shima, ibi byose bizashira no kwifuzwa, ariko ubugingo buzabona umwami Imana, tunga ubugingo bw'imbere, hembura reka ubugingo bw'imbere burusheho kwaguka cyangwa se gukura, ariko iki kibiri cy'inyuma cye kugushuka, uyu mubiri w'inyuma uhora ukwereka ko ukene ushonje, uyu mubiri w'inyuma uhora ukwereka ko upfuye, uyu mubiri w'inyuma uhora ukwereka ko ibyaho birangiye, ariko uri muri Kristo Yesu iyo mwuka wera ari muri wowe, ubu bugingo burakubwira ati komera, ubu bugingo burakubwira ati nubwo bikomeye hari Imana izagutabara, ubu bugingo burakubwira ati nubwo uri mu byaha mu byaha kuko ugiye kurimbuka, ubu bugingo buhora bukugira inama, ubu bugingo ni bwiza kuko buhora butuye rute, ubugingo buratekera bugira ubwenge bwo kugira ngo bukuburire uve mu buzaha, ahubwo ugashaka ko uyu mubiri wakuganza, we kuganzwa n'umubiri ahubwo uganzwa n'umwuka, we kuganzwa n'ibyisi ahubwo uganzwa no gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, shaka ubugingo kuko ubugingo ni bwo buzatura hera h'Imana, niyo mpamvu satani ahora arasa ashaka ubugingo, ni uko azi ko ubugingo bufite umumaro ku muntu wese wakoreye Imana, niyo mpamvu dukwiye gukenyera tukambara intwaro zose z'umwuka, tukamenya ko tugiye ku rugamba, tukamenya ko tugiye kurasa
kurasana na Satani kuko ingabo za Satani zirakomeye tudafite umwami Yesu zaduhindura dukeneye imbaraga z'Imana dukeneye guhindurwa na Kristo dukeneye amaraso ya Yesu kongera kutweza akatwuhagira hanyuma kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho Imana itugerereza cyane Imana idushyigikire ngo ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe dufite abantu muri iyi minsi umuntu akora ibyaha umuntu akavugira imana ku byaha yarengeza akavuga ngo imana izantabara ngo imana yavuganye nanjye umuntu kamubwira ati nyamunihane nuti hano ibisubizo ntawe uzabikura nabutabazi yarengeza akavuga ngo niwananze muri aka gakiza yarengeza akubwira ngo njyewe nabonanye n'abahanuzi benshi bamanuriye ibi ngibi akabikuratira ariko nayo umubwira ngo ibyo byose wapfa utabibonye ibyo byose uri kubwirwa ntabwo ibyo ngibyo ari byo bizakujyana mu bwami bw'ijuru ibyo ntabwo ari iturufu ibyo ntabwo ari ibyo gukangisha imana we ta sinema garuka hindukira ninde wakubwiye yuko amasezerano hari icyo apfana n'ubugingo ninde wakubwiye yuko amasezerano hari ikintu apfana n'imana imana y'ibyo ngibyo kubikubwira ni ukugira ngo ikureme agatima ni ukugira ngo imana igukomeze ariko nagira ngo nkubwire ngo tunganye ubugingo bamaso ukomeze ibisigaye nabyo bigiye gupfa bamaso uhindukire eta sinema la la kita wiruwirize ikigusira isezerano ry'imana mu kanwa kawe kwirwa uvuga ngo imana yavuganye nawe ngo imana izagutabara imana izaguha amafaranga izaguha amazu meza izaguha amaviza izaguha amamodoka ibyo ngibyo ni umuramu utumurwa ariko kristo uri muri wowe niwe waba wabasha kuguha ibyo byose kandi bigakomera kristo ari muri wowe ibyo byose byazana inyongera kandi zirimo umugisha w'imana nagira ngo nkubwire ngo nkuburira iryo sezerano wiratisha hari benshi bayapfanye batasohoye hari benshi bagiye baba mu mubiri bavuganye n'imana ariko ibyo byose ntabwo imana ibirebaho ibyo ntabwo imana ibyitayeho icyo yitayeho ni ubugingo we gushyira isezerano rya mukanwa kawe ngo nurangiza ujya kubiratisha abantu ngo nurangiza ngo imana yavuganye nawe ukajya gusambana ngo ushake umugabo ukajya gusambana ngo ushake ubutabazi bw'imana barakubeshye laze tarabe imana ikeneye gukizwa nayo ikaguha icyo ushaka urajya gusambana ubukwe warabwikoreye urajya gusambana umugabo waramwihaye urikinisha wabanje la sinema he takitarabo he nesanso minigre uwo mugabo uri gusaba n'uwiki umugabo uri gusaba n'uwiki ibibazo kwarangije kubyikemura we kurushya imana ngo imana yavuganye nawe yavuganye nawe ariko najya nkubwire ngo amasezerano arabagarirwa yavuganye nawe ariko najya nkubwire ngo kugira ngo ugere ku isezerano ry'imana ribanza kukugerageza ubanza guca mu ruganda hanyuma uruganda cyangwa iki gipimo cy'imana iyo kivuyeho imana ibona ko ibiro byabishyitse imana iragutabara muri iyi minsi mu gihe uhagaze muri kukitwara mutse umunzani uriho uri kuwitwara mutse mbese aho ni watsinze we kwicara ku isezerano ngo uvuge ngo imana yambwiye guke ahubwo wowe wicarira isezerano ry'uko kirisita akwishimira ry'uko ufite ubugingo ijambo ryaravuze ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo bivuga ngo ufite mwuka wera niwe ufite ubugingo kubera iki mwuka wera ahora duhugura mwuka wera azirana n'ibyaha mwuka wera atandukana n'ibibi mwuka wera atandukanye n'umwijima mwuka wera ahora akeye kandi aba mu mucyo mwuka wera abana n'abantu bakeye abana n'abantu baca bugufi abana n'abantu bemera ibyaha byabo barangiza bakarekura bakihana bakagirirwa imbabazi n'imana najya ngo nkubwire ngo isezerano naho rihuriye nibyo imana yavuganye nawe isezerano iryo sezerano rizasohora kubera ko wumva imana isezerano rizasohora kubera ko watunganye ese uri gutunganya inzira z'imana ngo imana ize gutabara cyangwa urimo urahura bivangavanga ngo imana yavuganye nawe uraho ngaho urakanura amajisho uzi ngo imana iracyakubona mu murongo cyangwa iracyakubona mu mwanya wayo no imana yacu irera imana itabara umuntu wayinamzeho imana itabara umuntu wagendanye nayo neza imana itabara umuntu warinze ibyo kwizerwa imana itabara umuntu wabagariye isezerano garukiraho ngaho kwirwa yuririza ubusa ushyira isezerano ry'imana mu kanwa kawe 17 aravuga ngo ubwo uri inyanga guhanwa ukirenza amagambo yanjye imana itugire neza cyane ijambo yatuga ngo ubwo uri inyanga guhanwa ukirenza amagambo yanjye
abantu banze guhanwa abantu banze guca bugufi abantu bumva amagambo y'Imana ariko ntibayakurikize ntibayumvire Imana ivugana nawe Imana iragucyaye ikagukebura ariko izo zose ukabyirenza ukabyima amatwi ugashaka ibitangaza aho kugira ngo ukurikirane ijambo ryo kwihana no kwezwa ariko kuvuga ngo Imana harahingaye ibyo zarakuraniye kubizirikana mutima wawe ubwira inyanga guhanwa Aywe Imana itugire neza cyane ugura inyanga guhanwa ukirenza amagambo yanjye Imana idutaba aha hari hakabazo ugura inyanga guhanwa ukaba umese nyine warirengeje amagambo y'Imana Imana ikavuga ngo ihanukanga Imana ikavuga ngo kizwa nyamara ukanga gukizwa Imana ikavuga ngo hunga udafukanga guhunga Imana ikavuga ngo bamubwije mujya mu mucyo ukanga kumvira ijwi ry'Imana uri inyanga guhanwa uratuye wowe urarimbutse Imana igiye kukuruka kubera ko wabaye inyanga guhanwa kubera ko wanze kumvira Imana kubera ko wanze kudesinima wanze kurekura ibyaha byawe wanze kwimura ibigirwamana ahubwo ibyo bigirwamana utiniki biraza bikumenagure biraza bigutwike Imana iraje kubihinduranira Imana iraje kunambanombane nabyo kubera ko wanze guhanwa n'Imana wabaye inyanga guhanwa washinze izosi wigira umuntu wahaye wumva yuko ari wowe uriho wumva yuko ari wowe ushoboye wumva ko wagafasha ariko Imana iri hejuru ya byose Imana itabera Imana ireba ikitegereza ikamenya umuntu yaremye uko ari n'uko ateye ikamenya igihugu ahagazemo ikamenya uburyo inzira yawe imeze iyo ngiyo nije kubonana nawe Iyo ngiye nije kubarana nawe iyo ngiye nije kukubaza ibyo uyu mwuka yaguhaye icyo wumajije Imana ni ukwambura uzavuga iki nibura uzahagara imbere Imana uvuga ati Imana nakoze iki ese narokoye abantu nababwiye ngo bihane ese basi hari n'umuntu n'umwe nakuye mu byahamushyikiriza Yesu abantu barashaka kubwiriza ibitangaza abantu bashaka guhanura ibitangaza ariko si ubugingo ko mubwirengagiza kandi ari bw'Imana ishingira ubugingo ni bw'Imana yubatseho ubugingo ni bw'Imana bizatumye umwana wayo ava mu isi asiga icyubahiro n'ubwiza araza yambara ishusho yacu ababarizwa muri iyi si ko muri babi abantu babaye babi kuva kera Yesu ntabwo bigeze bamukunda Yesu yakije indwara azura abapfuye ahagurutse ibire amavuri mumyi ariko ibyo byose ntabwo bizatuma umwana w'umuntu atagambanira Yesu ntabwo twebwe rero bantu ari twe muzakunda munaherutse kumpamagara arambwira ngo ambwira ibintu byishindangije namubwira numva nkubwire mujye muvuga makeya izo kuvuga ngo abantu ngo bazagutesha agaciro cyangwa se bazagira ute mujye muvuga makeya naramubwiye ngo Yesu ubwe ko yari umwana w'Imana akaza muri iyi si ibitangaza yakoze ko yabikoreye twebwe inyiturana abantu bamuhembye si ukumugambanira inyiturana abantu bamuhembye ntibamweretse uburyarya bakamubwira ngo hoze nahirwe umwami kristo basasa imyambaro maze baramushagara ariko bwarakeye barahinduka nagira ngo umubwira ngo wakubwira ngo aragukunze ejo niwe waguhinduka uwo wizere Yesu va ku muntu ujya kuri kristo Yesu va ku rwego wubaka ku muntu va ku rwego ugira umuntu ikigirwamana va ku rwego wumva yuko kubaho k'ubuzima bwawe ari umuntu ubwise umuntu ukuri nashaka zakwange na Yesu ntibamukunze nahiye nabugani Yesu ntabwo njyewe nduta Yesu na nubwo nta nicyo murusha ariko kuko ari muri njyewe bagomba kundwanya cyangwa se bagomba gutera comment ariko kubera yuko Yesu yatubereye urugero rukomeye yatubanjirije ibyagiye bimubaho n'abakozi b'Imana bari mu mwuka w'Imana bavugira Imana nyakuri bari mituye muri bo igendera muri bo ibana nabo abo ngabo nabo bagomba kurwanya nubona bakurwanya ntuzacika intege komeza uvugire data wa twese wagutumye ntabwo umuntu azaguhemba dufite abantu bashaka kuduca intege mu rugendo ariko barababeshe uwaduhamagaye ni Kristo Yesu ntabwo uzaca intege ntabwo uzanyicaza utaramagurukije ahantu n'igihe ikose ntabwo twari kumwe we uruganda naciyemo ntabwo twarucanyemo uzajya kwicaza umuntu cyangwa se uzaca intege umuntu
wowe waba warahagurukije cyangwa se wowe waba wari waba waratumye muri uyu murimo rero mujye mureka gupfa kuvuga ibintu mwiboneye kubera yuko Yesu akeneye abantu babwiza abantu kuri akeneye abantu babwira abantu bagahuguka bakava mu byaha bagakurikira Kristo twubake ku rutare ahandi ni umusenyi aha mwisi imvura yazi ikadukukumba twese ariko Kristo abamwubatse baraguma bagakomera abubatse kuri Yesu barakomera ntago banyeganyega ntago umuyaga uhuha ngo barambarare oya basigara bemye kubera ko Yesu uri muri barakomeye kandi aremye ntago Yesu ahetama ntago Yesu aterwa ubwo nimuze mugarukira Imana nimuze Yesu arakwinginga ngo vayo Yesu arakubwira ngo ngwino va mu buryobe Yesu arakwinginga abantu hari n'abakora izahangana bo ngabo bazi ibyo bakora bazi uburyo barasobanukiwe ijambo ry'Imana bazi ko gukora icyaha ari bibi ariko abo ngabo bakabyirenza banze guhanwa abo ngabo rero niyo mpamvu Yesu aje kubonana nabo kuko buriya Imana yiramba ibintu Imana yihaza ibintu irabiruka nutagarukira Imana mubigiye kuruka nawe irakuruka mubigiye kuvunagura nawe irakuvunagura ariko niba waruzi ubwenge niba intekerezo zabo cyangwa se uko wiyumva muri wowe bitari kugushuka wakabaye umunyabwenge waca bugufi kuko naga iyi Imana iyi Imana yatoranyije abaswa kugira ngo ikoze isoni abanyabwenge ni ukuvuga ngo ubugingo cyangwa se ijuru tuvuga ntabwo uzajyanwe na masters ntabwo uzajyanwe n'uko wize kaminuza ntabwo uzajyanwe n'uko uzi ubwenge bwinshi ntabwo uzajyanwe n'uko uri umuhanga ntabwo uzajyayo kuko uzi kuvuga neza ahubwo uzajyanweyo n'imirimo yawe no gukiranuka n'uko wakijijwe n'uko waretse ibyaha kwa Yesu na myiratiriyo kwa Yesu turareshya turaringaniye siga icyo cyubahiro cyawe urebe kuvuga ngo ndakaze ndakomeye ukaze ni Yesu wowe ntacyo ukazemo wowe ntacyo ukomeyemo kuko iyo upfuye ni imisinga ukabuzozi iyo upfuye ahawe hari bagirana ibitekerezo birarangira iyo mishinga ikahagarara ariko Kristo Yesu akeneye yuko nibura watunga Yesu nutunga Yesu ibindi byose ukabitunga uza abari guzavangura akomeye ariko ukomeye imitsi udafite Imana muri wo Imana idushyigikire 18 haravuga ngo uko ubonye umujura wishimira kubana nawe kandi ufatana n'abasambanyi Imana itugire neza cyane ngo kubanye umujura wishimira kubana nawe cyangwa se wifuza gufatanya nawe iyo umujura ari gukora ikibi ukumva nawe agatima kararahera ukumva nawe wamufasha ukumva yuko hari ibindi fiera kurusha ukumva yuko kuko buriya hari abantu bakizwa no kuba baribye hari abantu buri wese abantu bose bakize ntago ariko wenda ari Imana yabatabaye cyangwa se ntago ariko bose bahawe n'Imana ahubwo umuntu wese ni umenya uburyo yatabawemo umuntu ni umenya uburyo yasubizwe umuntu ni umenya ibyo bisubizo yicayemo aho yabikuye hari igihe yaba yarabikuye mu buriganya muri ubwo bujura nawe wababwira ati genza gutya nawe kugira ngo ubuzima buhinduke ariko nabwo Yesu ajya yemera ibintu by'ubujura dufite abantu bashima Imana bakavanga Imana yari ntabaye ariko atari uko Imana yabatabaye ahubwo bariciriza panya bagaca mu cyaha hafi bagasesera bakaba bajura hari abantu babaye abajura mu by'uyu murimo baraseseye abo ngabo ntabwo baciye mu irembo rifunganye kuko bazi ko irembo rifunganye ribanza kugucura ribanza kukunagura ubanza guca mu buzima busharira ariko nyuma y'ibyo ukabona ineza y'Imana nyuma y'ibyo ubona ubutabazi nyuma y'ibyo Imana irakuvunjira uko ubonye umujura wishimira kubana nawe umugambanyi ukishimira kugambana nawe umusambanyi ukumva ushatse kubana nawe ariko ibyo byo ntabwo mvuze ngo umukire iteka ahubwo niba umuzi ko ari umusambanyi uramugira nama kimba utari kugusomere ari bugusoromeho ni iyi ese uri bumuhindure cyangwa niwe uri buguhindure niba ubonye umusambanyi cyangwa umujura ari muri ibyo mubwiriza ibyo agakiza ave mu byaha umubwire ati kubaho uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha ariko kujijuka umubwire areka ubwo bujura umubwire areka ubwo busambanyi ahubwo yubaho uwiteka ave mu byaha yakira ubwenge bw'Imana kuko ubwenge bw'isi bwakuyobya ariko ubwa Kristo Yesu bukuyobora mu buryo bw'umubiri ndetse n'ubw'umwuka Imana ishimwe Imana itugire neza cyane ngo kubana nawe
kandi ufatana n'abasambanyi. 19 aravuga ngo ushyira ibibi mu kanwa kawe, ururimi rwawe rukarema uburiganya. Imana isuye neza cyane ngo ushyira ibibi mu kanwa kawe, ururimi rwawe rukarema uburiganya. Abantu babaye abariganya, abantu babaye abajama, babaye abasitari, babaye abamani, ariko ibyo ngibyo kwa Yesu nta musitari uzajyayo. Kwa Yesu naniga namaniga bakwa Yesu. Kwa Yesu habaye umuntu, hazajyayo umuntu wakijijwe, hazajyayo abera b'Imana, hazajyayo abantu bambaye ubwiza bw'Imana, bambaye ibyiza by'Imana. Ntabwo rero Yesu akeneye ko mwakiva uruguta muzaha, ntanubwo yashimira, ahubwo arimo arabagaya agira ngo muhindukire, mugarukire Imana, mugaruke mwihane. Yesu arabifuriza ibyiza, ntabwo abifuriza ibibi. Ariko Satani uri kubabwira ngo nimwigire mu zo kwinezeza, arimo arabashuka, arimo arabajyana mu rupfu, arimo arabakuririra inzira yo kurimbuka. Kurimbuka nta nyungu iriyo, kandi nta munezero uri kwa Satani, ni ukubabazwa gusa, ni amarira abayo, ni ibiboko. Ariko kwa Yesu tuzanezerwa, tuzashimira Imana, mbese tuzahanagurwa amarira. Ibyo twaboneye muri iyi si, nitugera kwa Yesu ntituzongera kubihurirayo nabyo. Nitugera kwa Yesu azaba ari umunsi wo kugira ngo umugeni wa Kristo anezerwe, avuga ati nibura nanjye ngeze mu rwanjye. Kuko Yesu yaradukoye, twamaze kurya inkwano, ariko izi nkwano zaziruka. Imana itugirire neza. Izi nkwano uzazibazwa. Niba Yesu yaragukoye ukaba urangaye, urangariye iby'isi utari kwirimbisha, mbese umugeni igihe ko kigeze Yesu akaza gutwara umugeni, azasanga warabaye nka wa mukobwa ngo narasabwe, amavunja yaramutashye, azasanga bimeze bite? Suzuma ibyangombwa by'urugendo yuko byuzuye, ubone kuvuga kuri umugenzi ujya mu ijuru. Imana itugirire neza cyane, Imana idushyigikire. 20 wicara uvuga nabi mwene so, ubeshyera mwene nyoko. 21 ibyo urabikora nka kwihorera, ukibwira yuko mpanywe nawe rwose, ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Amena. Ijambo ritubwira ngo ibyo urabikora ikabikwihorera, ukagira ngo ukibwira ngo ihwanye nawe, ariko ngo umunsi umwe izaguhana. Ibishyire kumugaragara imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Ubikora mu mwijima tutakubona, ubikora mwene se atakubona, ubikora inshuti yawe itakureba, urasohoka ku gisenyi ukarya ubuzima. Ariko ibyo byose urabikora ukibwira ko Imana wayicekinze, ukibwira ko Imana wayihinduye mbesinjije. Ariko iyi Mana ibyo byose irabireba. Nubwo ubikora ukavuga ati ukabikora ukajya kuririmba, ukabikora ukajya guhanura, ukabona biratemera, ukumva yuko Imana wayifatishije, ariko ntabwo ibyo ngibyo, ntabwo Imana ibiyobeye kubikora. Ni uko Imana ikurindirije umunsi w'amakuba n'ibyago ku munsi wawe. Imana hari isaha yagenwe, iminsi y'umujura ni 40 irabaze. Hari igihe rero uzibwira ngo niko bisanzwe, ukagenda ugafatirwayo, hanyuma Imana ikaguciraho iteka, cyangwa se ugapfiramo ukarimbuka. Ariko ijambo rirakubwiye ngo wakabaye umunyabwenge, wakabaye uhindukira, izaguhana, izakudetarabinifo hezanetano yasire henetarawidibini shayidi sansomini grere tayadibinifo. Garukira aho ngaho. Ijambo rirakubwiye ngo urakora ikakwihorera, urasambana rimwe kabiri gatatu kane Imana ikakwihorera, uribuka riganya iby'abantu kabiri ukagubwa neza ukabyicaramo Imana ikakwihorera, urakora ubwo butindanye Imana ikakwihorera, uragenda ukishyiraho amabara y'amatatuwaje ukagenda ugasa n'ikidayimoni Imana ikakwihorera, ukumva yuko waduhejeje, wabaye umusitari, wabaye umuniga natasinima, ukumva yuko ari wowe uriho. Hari abantu bameze nk'abantu baranguye isi, ariko iyi si wicare uzi kuri umushyitsi, wicare muri iyi si uzi yuko ejo hataba hawe, wicare uzi yuko ushobora kwiraramo ejo ntuyirwemo, ushobora kwirwamo ntuyiraremo, wicare uzi yuko aho Imana izagusanga niho izaguhembera. Niba ari ibyo bibi byawe, Imana izaguhemba.
niba ari byiza wakoze Imana izakugororera nirangize gushyira mu kuboko kw'iburyo ikubwire ngo mwana wanjye kuko wankoreye mwisi wanejeje mwisi ukamamiriza nange ndaguhamirije imbere y'abantu Imana iguhe ubwami bwo mu ijuru niyo bambu rero ibyo ngibyo wakora zose ushobora kubaza ngo watu warangize ukava kubikora ukazi ukatwishushanyaho ukatwereka yuko uri umwere ariko Imana yo yakubonye umunsi umwe Imana izabishyira ku mugaragaro izaguhana umunsi umwe Imana izagushyira ku kabarore umunsi umwe Imana izakwanika ibyo byose urabikora kuko Imana ivuga nayo ngo nzakugirira neza ukibwira yuko Imana koko izabikora ariko Imana irimo iragushyeshyenga shuti yanjye irimo iragushyeshyenga kuko hari igihe inkoni y'Imana izakumanukira abantu bajya bavanga Imana nikoze isoni iyo wanze kumvira Imana irazigukoza pe Imana irazigukoza zikagukora abantu bakavuga ngo Imana nutanabara uzakorwa n'isoni Imana ntabwo igiseba ahubwo wowe uzaseba kubera ko wanze kumvira Imana urabikora ikakwiwerera wowe urimo urigaragura muzawe urimo urakina n'Imana utazi umunsi muzabonana nayo hari igihe muzakuhurira mu ikona ubundi mukirane mukine mu rwanda ibazi umunsi uzaba uri kurwana n'Imana urumva uzacikira he makumyana kabiri avuga ngo nuko mwabibagirwa Imana mwe mutekereza ibi kugira ngo ne kubashushimura hakabura ubakiza ayiwe Imana dutabara ijambo ratubwiye ngo nuko mwabibagirwa Imana mwe mutekereza ibi muzi yuko Imana izabashushimura nta kintu kizabakiza Imana nigushushimura nuguhita ubu ubushwanye nta n'agateranyirizo mwabibagirwa Imana mwe mwankozi isiri bimwe mwabagoretse ijambo ry'Imana mwe mwabahanuzi b'ibinyoma mwe mwabavuga butumwa b'ibinyoma mwabantu mwe mwashyize inda zanyu imbere mwibwira yuko ibingira Imana niza kubashushimura hari ikintu kizabakiza nta kintu kizabakiza kuko Imana ije gushushimura abigomba gushishimuriza abashishimura abigomba guhembiza abahemba bitewe n'uburyo wagenze bitewe n'uburyo wakoze uzahemberwa ibyo wakoze umukozi arakora agahembwa niba warakoze ibyiza ibihembo birahari nta muntu utazahembwa abantu bajya bavuga ngo mu kuboko kw'Imana ngo habemo ibyiza gusa ngo binezeze umutima ariko mu kuboko kw'Imana habamo ibyiza n'ibibi iyi Imana iyo yaba ari byiza gusa ntabwo iba yemeye ko yoba ibyago n'amakuba bizamugeraho ariko Imana yemeye ko bimugeraho kugira ngo Imana ipime agakiza kayo cyangwa se kugerageza agakiza kayo karageragezwa gakari ku gipimo kugira ngo Imana imushyire ku gipimo yishimira ni ukugira ngo Satani werezanye ibiraga agira azi yuko Yobu yubashye Imana cyangwa se asenga ari ukubera ibintu ariko Yobu yasengaga yubahaga Imana kugira ngo azibonere ubugingo ntabwo ari ibintu yakurikiye ahubwo yakurikiye Imana ishoboye byose ibintu byose ni umuyonga ibintu byose ni amase ibyo byose birebe nk'amase niwirate ngo uvuge ngo ndi umutunzi niwirate ngo uvuge ngo ngurakomeye ngo ufite ijambo ngahantu hose urage urubashywe reka hubahwe Data wa twese uri mu ijuru hubahwe Kristo wadupfiriye wowe urubahwa gute urishyira hejuru gute ko nta n'umuntu wakemera gupfira wowe ukazemo ibiki wowe wubahwemo ibiki icyubahiro nta wundi tugomba kugira ni Kristo Yesu niwubaha Yesu icyubahiro azakiguha ariko nutamwubaha nawe azagutesha agaciro nawe uzata agaciro ijambo ryavuga ngo nabashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishanye gukora ibyiza badacogoye nukora ibyiza niwubaha Imana nayo izaguha icyo cyubahiro izaguha ubwiza bwayo ubaha Imana kugira ngo iguhe ubwiza bw'Imana iguhe icyubahiro cyayo naho ibyo byose abantu bakubaha uyu munsi ejo bakaguhindura zeru abantu bakumva uyu munsi ejo ntibakumve bakavunira ibiti mu matwi yabo ndajya nkubwire ngo icyubahiro cyo mu isi kirarangira icyubahiro cy'abana b'abantu baguha kirashira ariko icyubahiro Imana yaguhaye ntabwo gishira Imana itugirire neza cyane nuko mwabibagirwa Uwiteka mwe nimwe muri kubwirwa uyu munsi mutekereza yuko ibyo byose mukora Imana ikabihorera igiye kubashushimura
ngo ngo akaburubakiza 23 turavuga ngo unambira ishimwe wese aba anyubahiriza kandi utunganya ingeso ze nzamwereka agakiza agakiza k'Imana amen ngutambire Imana ishimwe wese cyangwa subahiriza Kristo ngazamwerekana wagakiza ke ushaka gutunganya inzira zawe ushaka gutambira Imana ishimwe ushaka kugira ngo ushaka kugendana n'Imana neza ushaka kunyubaha uyu munsi Imana irakwereka agakiza kayo bitewe n'uburyo uri buyemerere bitewe n'uburyo ugiye kuyakira mutima wawe bitewe n'uburyo wakiri ijambo ry'Imana kadusoreze kuri iri jambo riri muri Matayo ibice bitanu umurongo wa 20 haravuga ngo kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru mwakire neza ijambo ry'Imana Imana itugire neza cyane ijambo ratubwiye ngo ndababwira ukuri yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo ndabarahiye ubwami bwo mu ijuru ntago muzabugeramo rero niba ushaka kuba mu bwami bwo mu ijuru niba ushaka kugira ngo wakire izina ryawe rijye mu gitabo cy'ubugingo cyangwa se imbabazi z'Imana zikuzeho ugomba gukiranuka ukarenga urwego rw'abanditsi cyangwa se abafarisayo aba bafarisayo Yesu yavugaga ni ba bandi bagoreka ijambo ry'Imana bagafata imitwaro badashoboye kwikorera bakayigukorera nibafata iyo mitwaro bari kugukorera bakagerekaho n'ibyaha byabo batarekura bakabigushiraho urumva uzageza he ariko aba bafarisayo babwirizaga ibyo gukizwa babwirizaga abantu kuva mu buza babwiraga abantu kwihana ariko bo bagasubira inyuma bagabikora ariko ijambo ratuburiye ijambo ratubwiye ijambo raduhuguye riradukebuye riratubwiye ngo ndababwira ngo nimutsi nimutagira gukiranuka kuruta uko abanditsi nuko abafarisayo ndabarahiye mbabwije kuri ku bwami bwo mu ijuru mutazabwinjiramo niba ushaka ko twinjirana mu bwami bwo mu ijuru niba ushaka yuko Kristo akushimira akakwandika mu gitabo cy'ubugingo niba ushaka kwakira agakiza ngwino uzane ibyaha byawe ubwire Yesu ati Yesu narekuye kuyiba ibyaha nawe nzanira umucyo muri njye ndekuye ibyaha nzanira imbabazi muri njye hanyuma umucyo wamurikire hanyuma ume mwuka wera afashe muri urugendo kuko ufite uwo mwana ufite mwuka wera niwe ufite ubugingo mwuka wera iyo wacumara kubwira ngo hawatandukiye hano ariko iyo uri igikenya cyo kurimbuka nta mwuka wera ugugira inama mwakire neza ijambo ry'Imana ndasoze Imana ibaho umugisha kandi Imana irusheho kweza ubugingo bwanyu irusheho kubagirira imbabazi abakeneye imbabazi z'Imana Imana izibahe kandi muzakire mu izina rya Yesu Imana iduhana umugisha amen nawe Imana iguha umugisha imbaraga n'amavuta ntibikakubureho amen tugushimiye ikiganiro cyiza duhaye n'impugo nyinshi utanze ndetse n'ubutumwa bw'Imana kunyujijemo wakoze kumvira Imana anishimye yego birashoboka ko iyo kwari wakwifuza kukuvugisha akeneye kwihana akeneye ibintu bitandukanye tujya ngo utange nimero ya telefone nurangiza usengera abantu b'Imana nimero ya telefone ni 0786 7 6 5 2 4 3 0786 7 6 5 2 4 3 murakoze Imana ibaho umugisha kadusenga Imana Mana data wa twese mwiza uri Imana yo kubaho uri Imana yo kwizerwa yewe Yesu Kristo ijambo ryawe ritubereye mu buro mwiza ridukura mu byaha ngo utadushishimura ridukura mu byaha kugira ngo umujinya wawe utawudusukaho kandi nta muntu wadukiza umujinya wawe nta n'umuntu wadukiza amaboko yawe adushishimuye niyo mpamvu duciye bugufi mu mitima yacu tukwinginga ngo imbabazi zawe zitwomeho nagusoze ngo aba bantu bumvise ijambo ryawe kandi bakaryumvira bagashyira mu bikorwa icyo ribashakaho bakemera guhugurwa n'ijambo ryawe bakemera gucyahwa n'ijambo ryawe abangaba bakira imbabazi zawe kandi Kristo ubafate ubakomeze ubazirika ku kinyita cyawe ubayobora inzira yo mu bwami bwo mu ijuru kandi ubaheka ku mugongo wawe ubarinde gusubira inyuma kuko ndabizi hari abantu bakira agakiza Satani akabongorera akongera kubarebesha
inyuma nka mukarote ayo mashuri turayirukanye mu matwi y'abantu bagukurikiye bakurikiranye ijambo rya bemeye guca bugufi no guhindukira no kwakira agakiza mu izina rya Yesu ndagusaze mana ubashoboze kandi ubashyigikire mu izina rya Yesu iri jambo mana abantu bawe baryumvishe riguma imitima yabo kugira ngo ribashe kubahindura ribashe kugira ibintu ribazinura ribashe gutunganya imitima yabo n'inzira zabo hanyuma masabi umucyo wawe wongere kubamurikira mwuka wera w'Imana ture muri bakorere muri bo mwuka wera bacyahire izahabu zabahetamishaga n'ibyabaneshaga urakoze Yesu nyiringabo ndatuje n'utuze ukomeze kwikorera nk'Imana murimo wawe ukomeze kwaguka mu bantu bawe kandi ijambo ryawe ryaguke mu bantu ritanga umusaruro mu bantu barikurikiranye mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje twizeye amen.